Nongeye kubasuhuza mwese abakurikirana channel yanjye ya Turi Rwanda Taste Iteka. Uyu munsi tugiye kureba uburyo bworoshye wakwikorera konfitire y'inkeri wibereye iwawe mu rugo. Mu gukora ino konfitire rero hari ubwoko bubiri, hari konfitire iseye na konfitire idaseye. Reka rero dutangire dukore iyi konfitire yacu. Turaza gufata inkeri nyinshi, hano ko nakoresheje inkeri nyinshi, tuzironge neza dukate n'ayo mababi yazo, ubundi tumaze kuzironga turaza gukatamo uduce dutoya. Hari inkeri zigiye ari nini, izo nini nkeri rero turaza kuzikatamo uduce dutoya. Reka rero turebe uburyo tuza gukoresha ibipimo mu gukora ino konfitire y'inkeri. Hano nakoresheje agasorori kanini, nafashe rero udusorori dutanu tw'inkeri. Nicyo gipimo nakoresheje. Mu gufata rero tuno dusorori dutanu tw'inkeri, mu kuza gushiramo isukari ndaza gushiramo igice cyayo. Ubwo niba nafashe udusorori dutanu tw'inkeri, ndaza gushiramo udusorori 2.5 tw'isukari. Rero ako ni agasorori ka mbere k'isukari, tukongera tugashyiramo agasorori ka kabiri k'isukari hamwe n'igice cy'agasorori k'isukari. Tumaze kubishyira rero mu isafuriya hejuru ku nkeri, turaza gupfundikira dutegereze igihe kingana n'amasaha 4 kugira ngo ya sukari ize kuyenga hasi. Tumaze gutegereza rero amasaha 4, turaza kuyishyira ku ziko ya safuriya irimo inkeri, ubundi tubireke isukari iyenge. Mu kuyenga kw'isukari rero ntabwo turi buze kugaragura, turaza kubanza tureke isukari yose ize kuyenga neza. Isukari rero imaze kuyenga, nibwo tugiye gutangira rero kuvanga tugaragura tubihisha nyine. Rero turakomeza tuvange neza kugira ngo inkeri zitaza gufatana no gufata hasi. Tumaze kuvanga neza turaza kongeramo indimu, igice cy'indimu. Turafata igice cy'indimu dukandemo umutobe wazo hamwe n'igishishwa nacyo turaza kugishiramo. Icyitonderwa ni uko udashobora gukora konfitire udafite indimu. Indimu ni ingenzi mu gukora konfitire, indimu ntayihari ntabwo konfitire ushobora kuyikora. Rero ya konfitire yacu tumaze kuyigaragura, hejuru hari kuzaho urufuro, rwa rufuro turaza kuruvanaho hejuru. Nitumara kuvanaho urufuro hejuru, turaza gukomeza tugaragure, turaza noneho kubiteka ku muriro munini munini cyane, turaza gufungura umuriro mwinshi, tubiteke ku muriro mwinshi, tubiteke iminota 45. Ariko dukomeze kugaragura kandi tunabiha amaso kugira ngo bitaza kubira mu ziko, kuko izi nkeri zirabira zikaba zabira no mu ziko. Niyo mpamvu dukomeza kubikontorora tumaze no kugaragura. Rero urabona ko dukomeza kugaragura inkeri gutogota. Rero izi nkeri ikindi cyitonderwa ni uko izi nkeri mu gushya ugomba gucana umuriro mwinshi, niho bituma inkeri zawe mu gihe zahiye zitukura. Ariko iyo ucanye ku muriro muke inkeri zishobora kuba zaba umukara, zigahindura ibara ry'umukara. Inkeri rero tumaze kuziteka neza, iminota 45 irashize, tugiye kureba ko inkeri zahiye. Turafata wa mutobe w'inkeri tuwushyire ku gasahane, ikitwereka yuko zahiye ni uko turi bufate ikiyiko tukacisha muri wa mutobe, mu gihe wa murongo utifunze ni ukuvuga ngo inkeri zahiye. Urabona ko umurongo utifunze w'inkeri, ni ukuvuga ngo inkeri zahiye. Rero tufunga umuriro, noneho uraza gufata za nkeri zawe uzishyire mu icupa inkeri zigishyushye. Ako kanya uraza gushyiramo mu icupa uhita upfundikira ako kanya kugira ngo inkeri zawe ushobora kuba zamara igihe kinini uzirya, zishobora kuba zamara amezi angahe uzirya, niyo mpamvu tugomba gupfundikira inkeri zigishyushye, zikiva ku ziko ugomba kuzishyira mu icupa ukaba upfundikira ako kanya. Inkeri zacu rero tumaze kuzishyira mu macupa, turaza kuyatereka tuyacuritse. Hari izindi nkeri zasigaye, nagira ngo mbereke ubundi buryo waryamo konfitire yawe uyiseye. Urafata iyo konfitire yasigaye uyisye ukoresheje blender cyangwa ukoresheje icyuma gisya, ubundi uraza kubonamo konfitire iseye ariyo imeze gutya. N'ubundi buryo bwa kabiri nabwo rero busanzwe ushobora kuzirya ari imbuto zazo. Rero murabona ko inkeri, konfitire y'inkeri imeze neza, nawe ubwawe kuyikora wayikorera mu rugo ntabwo ari ibintu bigoye. Ndabashimiye rero abantu mwese mwakomeze gukurikirana video yacu, mbibutsa gukora subscribe no gukanda ku nzogera kugira ngo video yose izaze iza mujye mu wa mbere mu kuyibona. Ndabashimiye mwese, mugire umunsi mwiza, murakoze.